Pronounce it RPA for you. RPA for the guy if the system is you watch him with you, which are you? Hey, but I never come over, can you ever Kuruga. Yuko hakana ngo uvuze wasubije ngo ayo nama yari inkotanyi. Nyuma yaho mbona yuko pastor aravuga ngo abatutsi azabegeraniza mu kiguri ngazabagira nk'ikiguri cy'umugina wegeranya utwike. Izo audio nazikize kuri groupe imwe yicije kuri Hacyumwanzi, abumva Hacyumwanzi barayumvise, iyindi nyikira kuri Twitoze Demokarasi. Nyuma yaho Rwagafiritariyo yakoze akangurira abahutu guhaguruka bose, mbona yuko naho tuvuye naho tugiye bimwe mu kwitanga ari ukugira inshuti abo bantu. Kubashudika rero ni ukugendera mu myemerere yabo no mu byifuzo byabo. Nibwo rero yampamagara ambwira ati amafaranga arayajyanye, ati yego narayajyanye, ariko nyamara nta mafaranga najyanye, ahubwo narashaka kugira ngo ntiribuye mu giti menye harimo amasuka, harimo inyundo, bityo rero nateye ibuye mu giti imbwa yabwejuye niyo na ikibwana cyabwejuye nicyo nateye iryo buye. Ubwo rero Rwagafirita baramenyekanye, ariko gutanga iyo audio si ugukunda Abanyarwanda, ahubwo ni ukubera imikorere n'imyumvire bari gukorera FPR babizi cyangwa batabizi. Padiri igihe uriya mu pasteur wita pasteur w'i Bugande, kuko nta mpasteur uvuga amagambo nk'ayavuga, numvise audio zomo abantu bamwita pasteur sinzi abari, numvise ibitutsi atukana mwakumirwa. Namushimira rero gusa nubwo nawe yakoze ibitutsi binyerekeyeho by'ivangura, ivangura rikomeye cyane, ariko byibura kuba igihe uriya mpasiteri nanone akubita ikinyoma nicyo ngicyo ngo watwaye 300,000 ngo afite amakuru yize 300,000 ngo byavuye muri guverinoma ngo uhawe na perezida ngo ntabwo avuze izina, ariko yavuze ngo umuntu ukorana na padiri ngo watwaye amafaranga ku mbuga zabo, izo mbuga bacuriraho ibyo binyoma niho bavugaga ko ari Frank wayatwaye. Bosco rero ko yarahamagaye padiri akamubaza ni igikorwa cyiza cyane. Jomi yatandike n'abangaba bakoze bumvise izi audio bari guhamagara padiri cyangwa n'abampamagaye bambaza batimeze bite, nkababwira nti muve muri ayo matiku y'abo bantu, ubundi ni kuba umuntu yakabaye akora. Ariko kubinyanyiza ku mbuga kuri za social media ni ibintu bisenye. Hanyuma rero ubwo nabyumvise ibisobanuro byawe tuzakumenya neza kugira ngo mbone kukwita Mashoro Frank. Ikinyarwanda nashaka kukubaza cya mbere ni mfite ibibazo byinshi bituma tugira dute, kuko turashaka kubaka uru Rwanda rwacu. Urabizi ko RPF yaratubeshye cyane, iraducanganyikisha, ituma abantu basigara nta wizera undi, kandi nawe urabizi.
rero hari ibintu byinshi ubona ubundi umuntu umumengera kuri comportement ye ku myitwarire ye nicyo niyo ya mbere ishobora kukubwira umuntu uwo ari we. Rero icya mbere wenda dushaka kuvuga tuti Frank ntabwo tumuzi kubera ko hari abantu benshi bihishe badashaka kwigaragaza, ibyo birumvikana nta kibazo kuko hari n'abandi dukurikira benshi tutazi batigaragaza, ariko tubabonera kuri comportement ku byo bavuga, ibyo nibyo batwemeza bigatuma dukomeza no kubakurikira. Ariko hari ikintu njye nibaza wipresenta bwa mbere wavuze ngo uri imvange y'umuhutu n'umututsi, nanjye nibaza rimwe na rimwe se ntabwo byaba umbabarire kuba ndi kukubwiza ukuri kundimo nuko nshaka ko abanyarwanda bamenye ukuri kandi tubature ukuri niko kuzatubatura, niyo mpamvu twemeje kujya tubwiza abanyarwanda ukuri n'ubwo kuryana rimwe na rimwe. Ntabwo wenda yaba ari turupe yo kugira ngo abahutu bakwiyumvemo n'abatutsi bakwiyumvemo, cyane cyane ko rimwe na rimwe nko mu biganiro nk'aya ma audio bakora usanga hari aho ubwo batutse nk'abahutu ngo ni ibicucu cyangwa ngo wenda ugukoresha amajambo y'ubwoko cyane, aribyo ari kandi bikaba biri mu maturufu ya RPF ikoresha ivanga abantu. Ntabwo nshaka kukwita kukorana na RPF, ariko rimwe na rimwe wowe iyo witekerejeho ntabwo ubona ko ibintu ukora rimwe na rimwe bicanga abanyarwanda bikabavangira, ntabwo wumva wifuza kugira ngo abantu bashobore gusobanukirwa uburyo ushobora kuba wabiyereka ukavuga utahasigaye reka mbiyereke noneho dukureho ibyo mbona ari cyo gisigaye cy'uko wakwiyereka abanyarwanda kugira ngo bakugirire icyizere, naho ubundi igihe utabiyeretse kandi atari rimwe atari kabiri twajya twumva waciye inyuma wavuganya na kanaka yakoze audio yayo edirishe twumvise ibyo wavuze bitandukanye na bya bindi ujya uvuga usanzwe tukumenyereyeho. Nabyo usanga ari ikibazo gikomeye. Icya kabiri, ubutasi waba ubukorera nde, ninde waba ukorera ubutasi? Ikindi wenda cya nyuma ndi bukubaze iriya nkuru ya ijyanye na Kayumba Nyamwasa nayo ntabwo yaba arimo kujijisha abanyarwanda cyane cyane abari muri opozisiyo, umwanya ni uwanyu. Igice cya mbere turaganira ku makuru, amakuru abantu nahisemo gukora ikiganiro kuko nabonye mesaje z'abantu zitandukanye zimbaza ibibazo zinyoherereza amamesaje, abantu bavuga bati nyabune abantu barabibye se byagenze bite, abandi bati pore, abandi bati gute kubera ama audio abantu bifata abantu rwose bicara bagako bakarikodinga ama audio y'ibiganiro abantu baba bagirana rimwe na rimwe abantu bakabikwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga, ubundi nta nubwo ari n'umuco mwiza kuvugana n'umuntu utamubwira ko muri kodinga hanyuma ukaza kubisohora ku mbuga ibintu abantu baba baganiriye temporute, ubundi yaba ari ibintu byiza biba biciye mu mucyo, ubundi ureba wa muntu wavuzwe muri cya kiganiro, kandi hari ababikora nabo biyizi bajya banyoherereza ibintu baba baganiriye n'abantu, hari abavuga nabi guverinoma, hari abadutuka, hari abatugambanira bakabinyoherereza, nta na kimwe murumva gisohoka kuko ni ibintu biba byabereye hagati y'abantu babiri baganira barangiza ariko umwe muri bo akabikohereza akavuga ati mwumve kanaka ibikwa bitekereza mwumve ibibera hanga. Ibyo rero biguma mu bubiko muri documentation ya guverinoma kugira ngo tube tuzi abantu dukorana nabo n'abari bo, ntabwo tubishyira ku mbuga nkoranyambaga keretse bya bindi tubona biba byaba bireba nk'umutekano w'abanyarwanda muri rusange, ariko ari nk'ibintu bireba Jean Paul, bireba Perezida, bireba nde tubyigaho muri rusange tukabibika. Ubwo rero turaganira mu gice cya mbere kuri ayo makuru muri rusange, amakuru arimo kuvugwa cyane cyane turaza kuba turi kumwe na Mugisha Majoro Mugisha Frank, akaba ari we uvugwa cyane muri iyi minsi muri ibyo biganiro bivugwa hirya no hino, bikaba bifite inkomoko ariko itari kure cyane, bikaba bifite inkomoko y'aho byagiye biva byose, tukaba tuzi n'impamvu abantu baba barimo kubikora batyo mu buryo navuga ko budakwiriye. Hanyuma rero igice cya kabiri tukaza kwirebera nyine ibibazo by'iwacu mu Rwanda bisanzwe bya bindi byihutirwa. Ejo kuwa kabiri twabakoreye ikiganiro tubereka ko mu Rwanda barimo kwambura inzu abana barokotse bageze kuri 22
Demira rero yo muri mu Bwongereza yakoze inkuru imeze gutyo ndetse hagomba kuba hari n'ikindi kitwa Daily Motion nacyo cyakoze inkuru imeze gutyo mu binyamakuru byinshi byabyanditse byo hanze Yolanda Macron nibyo umuvugizi wa ibiro bya president umuvugizi wa presidence yakaba yahisemo gusubiza ibyo binyamakuru ariko mu byukuri akaba yasubizaga n'ikamba mu biganiro afatanyije na Audace umusore umwana warokotse muri genocide ku ruhande rw'abatutsi akaba yarafite ariwe uyobora ARG bakaba rero basubije ibibazo babamba ntabyo basubije bavuze ko ibyo abantu barimo kuvuga ndetse n'iki kinyamakuru cyo mu Bwongereza ko birukanywe mwabo bana ko ntabwo babihakanye bavuze ko kuko birukanywe ariko bavuga ko basohowemo ku bushake bwabo ibyo nimyo turi muze kureba nibaza ukuntu cumbi ryo muri Kigali rimeze noneho abana badafite aho baba bakiga mu mashuri ngo nibo biyemeje gusohoka aho ngaho ibyo rero ni ibintu bibabaje kubyumva gutyo ni n'agashinyaguro hanyuma rero turaza no kureba ku bindi bibazo biri mu Rwanda hariyo twarabivuze ko ibintu byaho byose birimo kugenda birimbuka bisenyagurika harimo ubukungu burimo kugenda burindimuka inzara irimo iraca ibintu ariko n'imishinga y'abaringa yo muri Kigali nabonye ko cya kidege cyabo cya Rwandeya kubw'amahirwe nyagasani yakinze akaboko nta muntu wakomeretse ariko cyagiye kimera nka za drone kirambarara ku butaka bwa Uganda ubwo rero tubibutse ko iriya ndege n'ubundi yaguye hariya iri mu gihombo Rwandeya mwibuke ko ari sosiyete ikorera mu gihombo ikaba itunzwe na guverinoma ku ifiyeri rya FPR ishaka kwereka isi n'amahanga ko nayo ifite indege rero za Kagame zikaba ari zitangiye kugenda zita amababa aho zinyuze hose kandi ari indege zatwaye akayabo k'imisoro y'abanyarwanda ibyo nabyo turaza kubireba turaza no kureba kuri ya mishinga none y'ububandi y'ubujura ikiraro cyubatswe muri Gakenke kikaba cyaguye banyiru kugitaha navuga ko bari bagihagaze naho ngaho ikiraro cyarafunguwe uyu munsi ejo umuyaga uhita uzurongera uragikukumura kandi si n'ubwa mbere cyari kiguye aribyo byerekana ko imishinga yo mu Rwanda ni imishinga y'abaringa ubushize twarabivuze tuvuga ruhurura ya mpazi yubatswe 2015 ejo bundi yose ikaba yararindimutse bakaba barimo kongera kwisubiramo nanoneho barimo kongera gusubiramo bakaba bongeye hagashwanyuka bigaragaza yuko ni proje z'abaringa amafaranga aba yagiyemo ntushobora kuyabara byose mubona ko ari baringa imihanda yo mu Rwanda mubona ko iteka bahora batabamitaka ibaze nawe umuhanda baba bubatse uyu munsi bakaza kuwutamitaka byose turabigarukaho tubabwire n'impamvu biba bimeze bityo kandi duhora tunabisubiramo cyokora turongera tubisubiremo abanyarwanda tubereke ko imishinga ya Kigali ari imishinga y'ububandi imishinga y'ubujura yaho FPR yibira ibyo byose rero tuba tubyereka abaturage kuko biba bikorwa mu misoro y'abanyarwanda imisoro y'abanyarwanda ntigomba gupfa ubusa igomba gutakara gutyo reka rero dutangire ikiganiro cyacu twumva akaririmbo nk'uko nyine dusanzwe tu ari akamenyero kacu hanyuma niturangiza ako karirimbo umunota nk'umwe cyangwa ibiri duhita dukomeza na majoro Mugisha tumusuhuza reka dushimire impara zigira ntugapfe ubwo burya iratuba nta gushidikanya inkuru mbarirano kandi ngo uyitwaye cyane arihuta akayigeza yagiye vuba inkuru mbarirano rero banyarwandakazi nimuzirinde mugende mugere ku isoko y'inkuru mumenye inkuru iyo ari yo ntabwo mwarwana urugamba na FPR mutazi ko FPR biba ibihuha ikwirakwiza ibihuha igateranya abantu bakarwana bapfa ibihuha abantu bararwana hagapfa igihuha kandi cyakwirakwijwe n'abantu ba Kigali n'abantu baba bacuze ibyo bishakiye
abantu baba bakwirakwiza izo nkuru bakaba babifitemo inyungu baba babizi cyangwa batabizi bakorera FPR babizi cyangwa batabizi. Reka rero ngusuhuze bwana Mugisha, ijambo ni ryawe, usuhuze abanyarwanda ubundi dutangira ikiganiro cyacu. Murakoze kumpa ijambo, ni Major Mugisha Frank, ndasuhuza abanyarwanda bankunda nibo mpereyeho, mbwira batankunda nabo ngo ndabasuhuje, kuko nta mwanzi uhoraho muri politiki, ahubwo habaho inyungu z'umuntu cyangwa z'ishyaka cyangwa z'igihugu, nicyo gituma habaho urukundo rurambye cyangwa umwanzi arambye. Mvuga ngo Kagame yicaye na rwarakabije, wari uvugaga ngo kera bizashoboka, bari kuvuga ko yasaze. Abanyarwanda mugira amahoro, kuba yifuriza abandi. Urakoze cyane, turagushimiye. Na Kanyarengwe yasanze Inkotanyi kandi kandi yaravugaga ko umusatsi we mu gihe utaramera atazigera yicarana n'Inkotanyi, yicarana n'Abatutsi aribo bari bateye bo mu nyenzi za nyenzi zateraga kirya gihe. Ye, reka rero dukomeze ikiganiro cyacu. Mbere rero yo gutangira ikiganiro cyacu, nagira ngo tubanze twumva aka kantu gatoya. Naba se RPF yo, RPF rega yo muri iki sisiteme yayo yubakiye mu gihugu cyayo. Oya, mubwire rwagafi, bino bintu abahutu bari gukora, wagira ngo ni bahungu ngo bashimye ubushitsi. Bararya bakanywa bakagirwa bakarongora. Bararya bakarongora bakona mwato. Hari umvuna mwato umwe ntuze, utuye muri Amerika, ugeze kunywa ararongora maze arangije aranuka. Kuri ubuga? Oya, amenye ko utapa muzana wa rukuru w'umusenzi. Abagira ngo bacyatse babone aho birira. Ibitekerezo bizima. Oya, atenda kufata icyemezo.
Oya ntagara aratekereza namwumvise. Sinzi ibyo yabaye muri iyi minsi ntabwo ndamwumva neza asiga acecetse ngo ni perezida w'iki kuva ryari ariko uzamufasha se uzamufasha Okay. Yeah. Iyi rero ni audio bica bigacika abanyarwanda benshi bumvise barayumvise barangije baravuga bati ibintu byacitse amafaranga muragowe abantu babariye amafaranga 150,000 akabazo ka mbere rero nahita nkubaza bwana Major Mugisha iyo ni yawe wowe uri audio ni yanjye nimba nemerewe ko nakomeza na kumva mwambwira ngo akomeza reka ndaguha akanya gatoya audio ni yawe hanyuma se uyu muvugana uramuzi we uyu Rwagafirita urimo kuvuga uramuzi uyu tuvugana ntabwo tuziranye twahuriye kuri groupe hashya umwanzi ariko bakaba bafite n'indi groupe yabo ngo y'ubwami bw'abahutu hari irimo Rwagafirita na Jetri na Pasteri na Kingimashira nuko ngoko bwore n'abantu mwahuriye ku rubuga kumbuga n'abantu twahuriye ku rubuga okay ese umuntu umva muganira kumva ari abantu muganira nk'abantu baziranye mukaganira ibintu birimo n'ameze nk'amabanga ibyo byose ibintu mwaganiraga ni ibintu bimeze nk'amabanga umuntu yapfa kuvuga ibintu bimeze kuriya bimeze nk'amabanga ku muntu atazi yabonye nawe ubwe ndumva ubwo nawe nuko bimeze nawe yakubonye ku mbuga gusa murakoze ubundi njye nkanjye nk'umuntu w'umusirikare iyo ujya kuneka umuntu inshuro nyinshi ugendera mu byifuzo bye no mu myemerere yemera hari hashize iyo diyo ntagira amara iminsi ine hari hashize iminsi nk'ibyumweru bitatu pasiteri avuze yuko nibye padiri perezida wacu ibihumbi 300 by'idolari turabiburana ndetse Bosco yandi nawe yari arimo Hakizimana Jean Bosco niwe nyiri hashya umwanzi abaza padiri arahakana abishyira no kuri hashya umwanzi yuko padiri yahakanye ke hari amafaranga yibwe nanjye ndakwandikira nkora screen shot shyira kuri groupe yuko uhakana ngo uvuze wasubije ngo ayo nama yari inkotanyi nyuma yaho mbona yuko pasiteri aravuga ngo abatutsi azabegeraniza mu kiguri ngo azabagira nk'ikiguri cy'umugina wegeranya utwike izo audio nazishyize kuri groupe imwecije kuri hashya umwanzi abumva hashya umwanzi barayumvise iyindi nyishyira kuri twitoze demokarasi
Nyuma yaho Rwagafiritari yakoze akangurira abahutu guhaguruka bose, mbona yuko ntaho tuvuye ntaho tugiye, bimwe mu kwitanga ari ukugira inshuti abo bantu. Kubashudika rero ni ukugendera mu myemerere yabo no mu byifuzo byabo. Nibwo rero yampamagara ambwira ati amafaranga warayajyanye, ati yego narayajyanye, ariko nyamara nta mafaranga najyanye, ahubwo narashaka kugira ngo nteribuye mu giti menye harimo amasuka, harimo inyundo, bityo rero nateyibuye mu giti imbwa yabwejuye niyo na ikibwana cyabwejuye nicyo nateye iryo buye. Ubwo rero Rwagafirita baramenyekanye, ariko gutanga iyo audio si ugukunda Abanyarwanda, ahubwo ni ukubera imikorere n'imyumvire bari gukorera FPR babizi cyangwa batabizi. Kubera iki cyatumye nkora ibyo? Buri munyarwanda wese ugerageje kuzana impinduramatwara bamushakira ibyaha. Numvise ibyo bavuze Andre Kazigaba ati Kazigaba ni maneko. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe nabo barakuvuze ati uyu muntu ataveho padiri amukureho, padiri amukureho. Nyuma banshyira mu gikari bakajya banshishikariza kwanga guverinoma cyane, kandi njyewe ntayirimo ntanakorana nayo. Ati Franka dufatanye turwanye guverinoma dushyireho ubwami bw'Abahutu. Nabanje kujya mbabwira nta bwami bw'Abahutu nzi mu Rwanda, ahubwo nzi ubwami bwa Buganza, ubwami bwa Nduga, ubwami byenda bw'Abanyarwanda. Umwami wese yari uw'Abanyarwanda, nta mwami w'Abahutu nzi. Bakajya bavuga ngo mu Rwanda, ngo Rwanda ni Rwanda rw'Abahutu. Hari umusaza yabicishagaho ngo Rwanda ni rw'Abahutu, ngo Kibantu, ngo Abahutu ngo baca muri East Africa, muri Congo hose ngo bari Abahutu, ngo nta Batutsi bari mu Rwanda, ngo Rwanda ni rw'Abahutu. Numva abantu rero ndavuga ati nuko interahamwe zaje, bano bantu nuko ba hafi tukabakurikirana, umwanzi w'Abanyarwanda ntitumukeke Kigali honyine, nyamara wasanga tubanye nawe. Bityo rero nkabona hari uwabikora abizi abishaka. Nanone ikindi bakajya bambwira ngo bakorana na FDLR. Nkabaza abantu muri FDLR akambwira ati oya ntago dukorana nabo, ni abantu bari ukwabo gusa ntago bakorana na FDLR. Gero nakoze navuganye nawe kuri ayo majwi ibyo bintu, icyo ntarinzi cyo sinarinzi karimo kuri recording, ariko namwiyegereje cyane kugira ngo mbashe kurengera inyungu z'Abanyarwanda. Nabikoze mu rwego rw'ubutasi kugira ngo mbashe kuneka abo bantu, kuko buri gihe bikeraga barazimisha yuko hibwa amafaranga. Bicaraga barazimisha yuko hibwa amafaranga. Nkibaza aya mafaranga bicara bavuga yuko abantu bibwe, nanjye kandi amafaranga bayamvuzeho igihe kirekire natwaye ya ibihumbi magana. Buri muntu wese aravuga ati Franka yaranyibye, ariko nta muntu yakwerekana ati nayamuhaye muri ubu buryo. Amafaranga y'i Burayi azira kuri Western Union, azira kuri MoneyGram, azira kuri World Remit. Nta iyo yatanze usigarana fakture, mwese mwohereje amafaranga, nta muntu yakwerekana ati dore fakture nayamuhereho niyi. Oya, ikimenyetso ni message ya forwardinzwe. Ariko giye nk'umuntu w'umusirikare nkabanzi yuko Abanyarwanda batazi urugamba bari kurwana. Abanyarwanda bazi k'inkotanyi zabishe, Abanyarwanda bazi k'inkotanyi zabashimuse, nibyo bintu bazi. Ntabwo bazi yuko kubicisha inzara n'imibereho mibi, kubagurishiriza igihugu ari ibibazo, kubicisha inzara n'ibibazo, imibereho n'ibibazo, kubacamo ibice n'ibibazo, kandi bazi yuko umwanzi ari mu Rwanda. Nyamara nkanjye wabaye mu Rwanda ngakora mu nzego z'iperereza n'inzego za gisirikare igihe kirekire, imyaka irenga 25. Umwanzi ava mube, hari abantu bagiye bafata boherezwa hanze no muri Amerika n'Uburayi bakoresheje izina ry'impunzi ry'ubukongomani, bakima wa mukongomani nyawe bagashyiramo umusirikare cyangwa umupolisi akajya kuneka hanze, akagenda nk'impunzi. Ubana nawe n'umunyamurenge kandi ari umugogwe, ubana nawe n'umukongomani cyangwa n'umurundi, nyamara yaraje gutyo ari wa wundi yavuye Burundi bakohereza kujya kuneka. Ikimenyetso cyabyo, ugerageje gushinga ikintu cyose kirasenywa. Gisenywa na bande? Nashatse kumenya ni bande bagisenya, n'urwo rwego naciyemo. Hashinzwe ikintu kirwa ngo iteme, cyarasenywe. Hashinzwe ikintu bita ngo MLCD, ubumwe y'amashyaka P5, cyarasenywe. Hashinzwe ingabo za FLN, zarasiwe muri Congo. Uko FDL rigiye gutera nibwite iterwa. Umunyarwanda wese hagombye kwibaza ke nta muntu w'inyangamugayo bemeza ko ari inyangamugayo Abanyarwanda. Uvuge perezida haravamo abavumo, uvuge Twagiramungu haravamo abavumo, abandi ati Franka si umusirikare.
Nobure marara ti Franka no musirikare ndetse unakomeye unandusha igisirikare. Kano Nobure marara yoboye iki transport yo kwa president. Yabyivugiye kuri radio muri ndahabi. Abandi ti Franka so musirikare jo bakagaruka nka Rutayomba ati ubwo Franka namumenye yindi amazina numwarimu w'abajepe, numwarimu wa special force, numukomando kabo hariwe yigishe mu Venturuwa. Ukibaza Franka we ni muntu ki numusirikare numusevire. Abandi ti Franka je kutwiba ntacyo bagaragaze yabibye. Ataje kwica president. Ukibaza ukuntu azica perezida Franka ari muri Afurika, perezida ari mu gihugu kirinzwe, ukibaza babandi rero bakuna za nkuru mbarirano bakazemera nk'uko. Ibyo bintu nibyo biducanganya tukazahera mu buhungiro. Nashatse rero kumenya amavu n'amavuko yabyo n'icyo babagamije. Niho naganiriye na Rwagafirita. Rwagafirita rero naje kumusanga miki, naje kumusanga yuko ashobora kuba yabakoreshwa n'u Rwanda cyangwa akabakoreshwa na Kingimashira mu bwami bw'Abahutu ngo barenda kuyobora Abahutu. Ariko ibyo byose babikora kubera gushaka kubona yuko Franka bakeka yuko nkorana na guverinoma. Ndabahakaniye si nkorana na guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, uretse ko nyubaha nkanayumvira. Ibyo ndabyuba ariko sindimo rwose. None bakavuga ati Franka niyaza aradutwara inkunga. Hari abaduhamagara akavuga ati Franka wabitse ibanga kuri muvuga ngo urugamba rumaze imyaka ine, bagashaka kugira ngo bankoreshe uko bishakiye. Mvuga ngo byacitse intambara FRN yafashe igihugu nyamara ntakirafata nta n'intara. Nkavuga ngo FRN imaze imyaka ine ku mbuga nkoranyambaga no mu gikanere babwiye. Urwo rugamba rusaba inkweto, urwo rugamba rusaba za bote, kwambara uniform nk'umusirikare wa leta mu bireke, mwambare rugabire. Urugamba ntirukorwa n'amafaranga. Nini mu rwigisha abantu neza muza rurwanisha n'imyambi n'amacumu n'abaturage bahaguruke muhangane na leta. Kuko icya mbere ni icyo urwanira, ntabwo hatsinda umukire gusa. Muri Sudani igihugu cyafashwe n'umugati, muri Indonesia imyigaragambyo mwarayibonye, kwa sare yari muri nahangaha muri ntuze Afurika, muri Misiri mwarayibonye ukuntu perezida yavuyeho, muri Sudani hose ntacyo mutibonera, muri Gineko na Kivu. Nabwira dushobora no kuganiriza abasirikare bacu bo mu Rwanda hakavaho umusirikare uhirika buri abutegetsi. None mweke mukunda gushyira imbere cyane gukina amafaranga ateranya abantu ateranya abantu. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, narakubwiye ngo amafaranga wampa miliyoni n'igice mwabo numvise bayariye cyangwa niba babeshyira simbizi, yaba neje ibigeragezo. Kubera ntako nashaka guhemukira Abanyarwanda, sinshaka umuntu uzaha amafaranga yiwe. Twabanye igihe kinini, umwaka urenga, nigeze ngusaba amafaranga ariko baravuga ngo Franka yaramwe. Niho nshaka kugana Franka, ndagira ngo reka tugaruke kuri la message twatangiriyeho. Yego. Ubundi Perezida Thomas Nahimana, ndagira ngo tubwize ukuri Abanyarwanda kugira ngo abantu bakunda kubunza impuha. Ubundi njyewe sinjya muri ibiganiro nk'ibi ngibi gusa kubera ko twavuganye kandi tukaguha ijambo kuri Radikamba, abantu bashaka gusenya burya bakoresha amaturufu menshi barabizana bakabyitwaza. Wigeze ubona n'inkotanyi ngiye kuburambika inkotanyi zasohoye bagiye kuri Facebook ngo Franka ngo ni mubyara wa Jean Paul ngo baba babiziranyeho. Donc ibintu bimeze nk'uguse abantu babuze ahantu basenya bakagenda buririra kutuntu nk'utwo ngutwo. Ubundi Perezida Padiri Thomas Nahimana hari n'amadolari 50 yari yaguha, ubundi muvugana kangahe mwari mwavugana? Murakoze. Perezida ndumva naravuganye nawe gatatu. Navuganye nawe agishinga radio muri 2019 mu rupfu rwa Kizito gato, nyuma y'urupfu rwa Kizito gato. Perezida arambwira ati sasa Franka inama nkugira wiyambure majoro, twese uko tubaho nuko nguko ucuruza inyanya ati ubwo buzima buzakugendekera neza, nubwo muri majoro urababara. Nuko angira inama nziza ati wiyambure majoro niko tubaho, Imana niyitanga umugisha, Imana ntitungira mu Rwanda gusa, ubuzima buzakomeza. Majoro umenye yuko yasigaye i Kigali, ahandi uri umuturage. Nubwo nuha uhinga uzahinge, nubwo nukora gira inka uzaragira inka, curuza inyanya. Ubwo ni ubwa mbere twavuganye. Ubwa kabiri nanone twongeye kuganira, arambwira ati sasa ubuhungiro urashaka tugufasha ukaba wabona ubuhungiro cyangwa ntubishaka? Namubwira nyakuba Perezida gye ntago najya kure y'u Rwanda kuko ndi umwe mu bazakemura ibibazo by'igihugu cyacu. Ubwa gatatu
Twavuganye nambwiye ati mwakoze ko mwakoze ikiganiro cyiza kuri Radio Kamba. Sindigera nganira nawe minota itanu, ntarigera mpa n'amadolari atanu cyangwa tunavugana ku cyerekeranye n'amafaranga. Hashize igihe kingana n'amezi umunani ntavuganye nawe, nta na mesaje twandikiranye. Nuko nguko bimeze. Okay, murakoze cyane. Urakoze cyane. Nagira ngo icyo kintu abantu bajye bazamba banireba nkureho iyo nibyo bintu, kuko nge ntabwo nkunda kugenda mu mikino nk'iyo ngiyo. Nagira ngo icyo kintu kiveho, abantu gufata mesaje zimeze zityo zitekinitse, z'abantu batekinitse bashaka. Iyo abantu baganira kuri telefone umuntu avuga ibyo ashaka, burya nakubwiye ngo hari abantu, hari n'izindi mesaje nyinshi mfite abantu bagiye banyoherereza bitewe n'umuntu muba muganira, ukumva tanase y'ikiganiro. Hari n'ushaka kugutuka, hari n'abanyoherereje mesaje urimo ntuka nka biriya wavuze uti Jean Paul ni igicucu, ntabwo azi kuyobora, wantiza uriya mwanya we nawe ufata nka wicaramo, bitewe n'ibintu abantu barimo. Izo ndazifite ndazibitse, ariko nta kintu ntabwo nazerekanye na n'icyo uzanwe kuko zitigeze zijya muri media. Bivuga ngo ibintu abantu bashyize muri media mpita mbibonamo nk'intwaro yo gusenya, kandi intwaro yo gusenya. Nashimira Bosco, nubwo Bosco wavuze haruguru wahamagaye padiri igihe uriya mupasiteri wita pasiteri w'i Bugande, kuko nta mupasiteri uvuga amagambo nk'aya avuga. Numvise audio z'omo abantu bamwita pasiteri, sinzi abariyo, mwumvise ibitutsi atukana mwakumirwa. Namushimira rero Bosco, nubwo nawe yakoze ibitutsi binyerekeyeho by'ivangura rikomeye cyane, ariko byibura kuba igihe uriya mupasiteri nanone akubita ikinyoma nk'icyo ngicyo ngo watwaye ibihumbi magana atatu, ngo afite amakuru yize ibihumbi magana atatu ngo byavuye muri guverinoma, ngo uhawe na perezida, ngo ntabwo yavuze izina, ariko yavuze ngo umuntu ukorana na padiri ngo watwaye amafaranga ku mbuga zabo. Izo mbuga bacuriraho ibyo binyoma niho bavugaga ko ari Frank wayatwaye. Bosco rero ko yarahamagaye padiri akamubaza, ni igikorwa cyiza cyane. Jomi yatandike n'aba ngaba bakoze bumvise izi audio bari guhamagara padiri cyangwa n'abampamagaye bambaza batimeze bite, nkababwira ntimuve muri ayo matiku y'abo bantu. Ubundi ni kuba umuntu yakabaye akora, ariko kubinyanyiza ku mbuga kuri za social media ni ibintu bisenye. Hanyuma rero ubwo nabyumvise ibisobanuro byawe, uravuga uti njyewe padiri hashize nk'amezi umunani tutavugana. Ubundi iyo umuntu yakiriye amafaranga angana gutyo ntabwo bayakoherereza muri amverope, sibyo? Ntabwo amafaranga angana gutyo ari amafaranga ushobora gufata ngo uyatekeye mu gikapu. Ubungubu no kugenda mu ndege ntushobora kwambukana ibihumbi birenze icumi, ntibishoboka. Ubugomba ayo mafaranga aba agomba gukorerwa uburyo bwa transferi ubwo ari bwo bwose. Nibaza rero Frank wahawe ayo mafaranga yayahawe ate? Ibimenyetso biriya umunyarwanda mbese yagiye atangira no gutekereza kuri ako kantu ka mbere k'ibanze, ikimenyetso uwo muntu arimo kwivugira ko yahawe amafaranga. Ashobora no kwibeshyera nyine nk'ibyo bivuga uti narabanekaga ngo numve ibyo batekereza. Icyo ni uburenganzira bwawe, ufite ukuntu ukora, ufite n'uko ukuramo abantu amakuru. Icyo njye nashaka kubwira abanyarwanda ni uko ayo mafaranga nta yigeze atangwa, kandi nawe urabyivugiye wari muri icyo kiganiro. None rero nagira ngo nkubaze, wowe ubona abantu, ubundi hari abantu bandi bavuga ko baguhaye ngo amafaranga, ndetse kenshi bakanabikuriga bakavuga bati Frank asaba amafaranga cyane, aca inyuma mu gikari ati wampaye amafaranga, bimeze bite? Wowe ayo mafaranga ubusaba nayo kugera gute? Ese koko abantu baguha amafaranga muba muziranye, wowe yabasabye kugira ngo wenda hagire ibyo bakorera serivisi ntuzikore, biba bimeze bite? Ko ahenshi baravuga bati umugabo n'amafaranga. Mbere byatangiye bavuga bati ni manego, nyuma biza kurangira bati si umusirikare, birongera bati noneho amafaranga, ikibazo cy'amafaranga kibaye kimwe. Ama warning message mbona menshi cyane, itondere umuntu, wowe
amafaranga wakana yo kugera gute murakoze uyu munsi abantu bari ku rubuga rumwe mbaho rwa kwitoze demokarasi nahebye nandika itangazo nandika ngitangazo umuntu nabanarariye amafaranga ashyire hano ikimenyetso cy'uko namurwaye amafaranga ahubwo rwibutse ko batanga amafaranga amafaranga kuyohereza buri muntu wese habe muri banki ugomba gusigarana akamenyetso habe kuri telefone ugomba gusigarana message y'amafaranga uburyo wayatanzemo nta muntu n'umwe nigeze naka amafaranga ahubwo ni ya mayeri n'ubundi y'imikorere y'inyenzi ikabivuga ngo bano bantu barateranywa n'amafaranga none nitumara gukoresha izo tekinike zo kubahonganisha imitwe dukoresheje ikintu amafaranga nyakuwa minisitiri w'intebe imodoka ngendamo narayikweretse wabonye uwayimpaye nibyo bintu bitaranavugwa nakubwiye n'uwayimpaye y'ibihumbi icumi by'idolari na purake ifite narakweretse dore imodoka ngendamo inzu wabonye mbamo ukuntu imeze mvita ayo mafaranga angana gutyo nabamba muri iriya nzu ntiwayibonye ahantu wabonye mba nakweretse nubwo avuga ngo ndihije sinakwiyeretse ntiwabonye ahantu ntuye hari ahantu ntuye n'ahantu h'amafaranga herekana ubukire okay sinahakana amafaranga hari umuntu ushaka kujya gutya akwihera idolari zitarenze ijana rimwe akwiha Margarete Franka Paul rwaciye mu buhungiro ariko nubwo yampa mba ntekereza tuyarenda kugura ibitekerezo byanjye ankoresha uko yishakiye cyangwa arenda kureba uko nyakira nshatse amafaranga rero uyu munsi menshi narya ya FPR kuko FPR ntigiva ku muntu ikomeza ikoresha abavandimwe banjye Franka watashye tukagwa amafaranga tukohereza amafaranga tukohereza amafaranga hari umuntu ujya kugwa amafaranga akavuga ati arenda kureba aho nyakirira ngo abimenye nkoresha Western Union n'ingere gute Franka atuye hehe atuye Tanzania Franka atuye Burundi Franka atuye Uganda ibintu byabaye nk'ibyo Franka arenda mfite n'ibindi birego bibiri gushimuta padiri nkamujyana gucyura impunzi za Uganda ku ngufu zose za gisirikare nkazijyana ngo najyanye n'amakamyo ari nyakivara ari cyaka najyanyeyo nkibaza ndi OPM ndi minisitiri w'intebe wa Uganda ushinzwe gucyura impunzi ndi UN ndi gisirikare cya Uganda ndi leta y'u Rwanda ukibaza buri mwese arivugira ibyo yishakiye ariko icyo nabonyemo nakuyemo inyungu cyane nababwiriye ku mbuga nkoranyambaga ngo ndi kubaneka namenye ibitekerezo by'abanyarwanda ntibarifuza gutaha ntibaramenye ikibazo bafite ntibaramenye umwanzi wabo agaca arimo n'uburyo akora n'icyerekezo arimo ntibaramenye ikibuga bari gukiniramo n'uwo bari gukina nawo wari we inyenzi zifite amayeri menshi ziteranye umugore n'umugabo zateranyije shyaka n'umuvandimwe we buri umwe abahi avuga undi nabi uri Kigali avuga undi nabi uri Kampala avuga undi nabi inyenzi rero zizaduhondanisha imirwa uretse ko igihe ntarimo namaze kumenya imikorere yazo abanyarwanda bamenye imikorere y'inyenzi umuntu navuga ngo natanze amafaranga nta n'ujya uhinyuza amaze se muvandi niba wayatanze bite twereka akamenyetso kayo ariko abenshi turi gupfa imyanya y'icyubahiro n'inyenzi turazirenganya ntizifitemo akaboko cyane ahubwo buri munyarwanda ntabwo turashaka kubohoza abanyarwanda uwo muri FLN arakurura kuri FLN nta ukurura ku bunyarwanda hari n'abakurura ku buhutu bukabije ngo abahutu bayobora igihugu abatutsi nimuzadutegeka ari nk'aho udiyo naguhaye nyakubahwa sinzi n'urugero rwa Gafirita wayumvise ati abahutu muhaguruke abandi ati Franka ubwo azanye insinzi agiye kwijyana muri guverinoma byenda muri FDL ntuzabona umuyoboke bakikora ibyo uretse ko FDL nyitanzeho urugero nta n'umuntu wo muri FDL aramvugaho nabi kereka abayiyitirira noneho Franka bagashaka ngo nze bankoresha uko bishakiye mvuga ati ni ati FLN ivuga ngo arashe indege mvuge ibiti mbabaze mu gikari mwahirashe gute twarwanye turi muri nyungu iyo uvuze ati mwabagabo mwasohotse nyungu uri umwanzi w'igihugu ese umwanzi aravuga ngo musohoke nyungu cyangwa aravuga ngo musubireyo bazabamara ese imyaka ine mwarweretse urugamba mugatabara ke batumaze nawe ujye uvuga ibyo ke bisha abantu mwabagabo mwizo ntwaro mwazisohokanye nkabigisha ngo muzakoreshe tekinike y'intare nimujya guhangana na FPR Kagame yasinye amasezerano yo gucuruza abantu kuri miliyoni 50 z'amadolari nimuzahangana nayo mukoresha amafaranga mukoresha ukuri icyo mushaka kiruta icyo mutinya mutinyuke kuko murwanira ukuri mwirindire umuntu afite indege z'intambara afite burenda afite intwaro afite ingabo
abaturage yashimuse amafaranga agenda akura ayemewe n'atemewe banyarwanda banyarwandakazi kugira ubwo Tanzania yasohoye itangazo rya magana ikinyamakuru kimeze nka iyi Rwanda Tribune.com yo mu Rwanda hari ikinyamakuru cya Tanzania kimeze gutyo kitwa Globe cyasohoye video nayicishije hejo ivuga ngo Kagame ubumuntu asigaye arabuguranya amafaranga kugira ubwo asigaye akora ubucuruzi bw'abantu ngo na Tanzania bizatugiraho ingaruka nashyize ku magrupe ya WhatsApp ati aba bantu agiye kutuzanira bazaduteza ibibazo bikomeye kubera iki Kagame adafite ubumuntu ntabwo tukirebaho ibyo bibazo bigeze ahubwo turi kureba twebwe ibyubahiro byacu kurwanira ibyubahiro nicyo kibazo gihari nicyo kizanye ibi byose umusirikare araba hariya mu ishyamba imyaka akavuga ati Frank yize muri leta afite kaminuza haruri sini ofisi atagira kaminuza ni majoro cyane leta na colonel cyane umujenerali Frank yize amashuri y'intambara Frank araje abanyarwanda bamukunde reka Frank musibye ikinyoma katari umusirikare ati Frank no umusevire ukora mu gikoni cy'abasirikare ukibazo tuvuga urugero wo ni Jean Paul turayishimiye ati fo yarabivuze ngo ndi umusevire mubi wo gutekera abasirikare no buremarara arusha igisirikare Jean Paul amurusha ni peti n'umwanya ukomeye yayoboye transport yo kwa president ati Frank no umusirikare ndetse ukomeye unakindusha ngo pe andusha n'igisirikare arabyivugira ukibaza marara na Jean Paul turayishimiye ninde musirikare abandi ti Frank n'umukomando mbega abantu bose bikabacanga Frank akaba ikibazo ariko dore kuri nguko n'abantu barwa bafite ishyari bifuza ngo bagende bagaruke babe ariho bayobora igihugu baba bivuga gutyo baneranya na guverinoma bazi yuko nyikorera abandi ti Frank ngo ni umwishyaka navuga leka aho niho nshaka kugera none abantu dutangira kuganira kuri radio baravuze bati Frank mu gihe atari yigaragaza ntabwo tuzamwemera ndetse abantu bakananyandikira bati ariko uwo mugabo ko wamwitondeye kuva kugeraho bariya nyine baturayishimye baza bakavuga bati uwo mugabo nuko mwitondera ngiye nkabwa nti nta kintu gihambaye nkorana nawe n'ukuganira ibiganiro nk'ibi ngibi nkuko nabandi bose batagaragara mu mazumu kandi bakora ibiganiro batanazwi yewe batajya banohereza na audio ariko bakaza bakakora ibiganiro kandi abantu bakabikurikira ntangero nshaka gutanga ariko abanyarwanda barabaza abantu batagaragara na rimwe kandi bakora ibiganiro abantu bakabyumva abantu bo muri ayo mashyaka yose numva bakurwanya cyangwa murwana nta bantu baca inyuma mu gikari bakakubwira bati waje tukikoranira kuko njyewe mfite za message nyinshi nyohereza kandi zirimo n'abapolitisiye bari hano muri opozisiyo bagusaba bati waje tugakorana murakoze abantu benshi barampamagara ngo dukorane batandukanye ariko kumpamagara ngo dukorane nkavuga ngo ikibazo nicyo ngenda ntanga nkavuga ngo nimba reka mvuga mumbabarire nijye ubivuze nkanjye Frank simwe mu bivuze nkavuga ati FRN urugero ijya kubaka amategeko yayo bagenderaho bayubatse nkabo ntisi ndasoma stati yabo ndebe inyungu z'abanyarwanda menye yuko amakosa twakoze gihe narwaniye abanyepolitiki ndwanira Kagame nisanga narakoreye ubusa kano kanya sinkuye guhubuka abantu baramamagara mu ishyaka ati ngwino tugukire mu ishyaka ati gende ingabo y'u Rwanda n'abanyarwanda nta musirikare ugira ishyaka ndavuga abasirikare nibaza gufatira igihugu njyana n'abaganiza ahubwo FRN nifata igihugu n'urugero mbabare ntanze urugero igafata igihugu ntago izahamagara naho Imana ngo akiyobore ntizahamagara Rwagiramungu ntizahamagara Jean Marie Vianney ndagize Imana ahubwo bazahita bahamagara Francine umubyeyi ntabwo turamenya uko atekereza abanyarwanda nkavuga ngo rero ingabo mu gihe cyose zitarishyira hamwe abantu bishyira hamwe tumenye ko abanyarwanda batinyutse habeho ingabo z'abanyarwanda zitagendera kuri stati y'ishyaka runaka zigendera ku bumwe bw'abanyarwanda tukamenya amakosa yacu sinkorana nabo
mpamagarwa n'abantu benshi barankeneye cyane kujya kurwana abanyarwanda n'abanyamahanga MVNT barankeneye ndanga abakongomani barankeneye batandukanye ndanga imitwe y'abanyarwanda barankeneye ndanga n'uyu munsi ndi mu biganiro nabo nkomeza nganira ariko ikibazo aramvuga kano kanya ngwino dukorane franga mu kanya nabyanga mugenzi we akaba arimo mparabika mbakanca mu gikari ariko burya turagukunda no kuri izi groupe mafite message nka 200 n'abampamagara franga nanze kwiteranya nanze kwiteranya burya nabonye yuko bakurenganya nanze kwiteranya nizo gusa nabo none se franga ubanza hari ugiye gutinda muri mu bintu byo kuganira kuri zoom kandi uri umusirikare akaba ariyo mpamvu abanyarwanda ba abanyarwanda nyine batangiye burya ibintu bya politike biragorana cyane biba bisaba nyine umuntu wayikinnye abasirikare burya politike irabagora cyane biba bisaba umuntu wayikinnye akamenya nyine ayo makorosi yose agenda abamo akamenya kurwana n'ibyo bibazo byose wowe turimo turaganira no ku musozo w'iki kiganiro cya gice cya mbere wowe wumva mu by'ukuri abanyarwanda ikintu bagukeneyeho ikintu wakomeje kuba prometa cyangwa kubasezeranya no kubabwira uti yewe ndi umusirikare ufite byose uzi byose ushoboye ufite akazi nakoze nzi kurwana icyo bagukeneyeho ngira ngo si cyubaha baravuga bati kora akazi ugire utya na gutya na gutya nawe ukavuga uti ko nta bushobozi mumpa muragira ngo bizagenda bite nabo bati ntabwo twaguha ubushobozi tutakwizeye tutazi uwo uriwe tutazi ibiki ibi bintu ubona bizarangira bite abanyarwanda ubona bizarangira bite nkabisoza nanone ubifatanye n'aka ngaka kwabagushinja bati uyu muntu ni maneko Franke ni maneko njanze ka message zituruke wawe umeze nk'umuntu waturutse sinzi ukuntu abantu babivuga baravuga bati Franke harimo ikintu kitagenda neza ariko nkashaka umuntu uzaba amakuru yo kuvuga ati Franke rwose uyu ni maneko gutya na gutya turamuzi aha naha hari abambwiye ko wize ku Gikongoro abandi bakambwira ko uri umuvantara abandi bakambwira ibi noneho Franke kucanganyikishije abantu ubona bizagenda bite muri uru rugamba ko bizageraho ngaho buri muntu wese imbuga nkoranyambaga abantu numvise ibitutsi bagutuka ukuntu bingana baragutwa ibitutsi abo bose abo bita ba pasiteri abo ba Bosco abo bande ba Gentry niba ari Gentry urumva ni amazina bihimba ntabwo ariyo mazina yabo abo bantu bose ubundi ko mwagendanaga mukorana wumva ni ibintu bizarangira bite murakoze uretse yuko twageragezaga bamwe kuganira iyo nganire n'umuntu umenye icyerekezo gihari abanyarwanda dufite impamvu zo kurwanya igitugu cy'ubutegetsi bwa Kagame ariko ntabwo tuzi uburyo tuzikoreshamo ikintu cya mbere kano kanya igihugu ntabwo kigomba gufatwa n'amafaranga menshi ahubwo kigomba gufatwa n'imiyoborere y'abazi icyo barwanira cyiza nagorira abakora umuntu urasanga afite ingabo 5,000 yatinye kurwanya igihugu afite ingabo 1,000 yaratinye nyamara wadeba mu mateka ugasanga kikivara abanyekiba bagiye kubohoza igihugu cyabo bakoresheje ingabo 80 Museveni yajyanye ingabo 28 abarundi bishatsemo intwaro ubwabo mu gihugu hagati nta WhatsApp ihari nta Facebook na Twitter none twebwe turavuga ijambo rigahita rikwira isi iri koranabuhanga niyo ryakononeye n'uburayi umuntu agi burayi akibagirwa ko ari umunyarwanda ariko n'abayoboye urugamba barashaka gusa na leta kambara inifomu hasi hejuru mungurire bote mungurire inifomu nkareba nkasanga uyu muntu ntabwo twahuza
gihe abanyarwanda bari kugurisha ibigori byabo ukenda kwambara full combat nk'umusirikare wa leta ntabwo uzagaragara aho ya ibyo ndabyumva icyo bavuga bagushinja baravuga nabo ngabo uvuga bamizi barimo bakora ibyo baravuga bati we kucya dakora nki ibyo tubwira kucyo watabikora kandi ari major numvise Ferini aricyo basobanura bavuga bati ariko siko ari major akaba ari nkotanyi y'umurwanyi engineer dogeri kuki watasimbabariza ariko ngo nagira ngo tuganire muri rusange kuki we adakora nk'urwo rugamba avuga agenda hagarari hariya agiye gukora wenda ibyatunaniye murakoze nge ntabwo ndi kurwihakana maze imyaka 2 n'amezi 4 ntabwo natinze cyane rero ndimo ndaza kandi ntabwo ndi kwihakana nkamwe bavuga ngo nibemera yuko bazarwanya Leta y'u Rwanda ni igikorwa cy'iterabwoba gero ndabizi neza nk'umunyamategeko nkaba narize n'intambara kuvugira leta yuko nidashyira hasi ngo muganire mukemura ibibazo mu mahoro muzarwana ntabwo ari icyaha iki bintu guhotera abasivile mu ntambara cyangwa ibindi byaha byo mu ntambara icyo rero gye ntago ndatinda cyane kuko imyaka 2 kandi kindi nanone nibo banciye intege abo bantu banciye gute mukanya ati furanga turwanire mukanya ati ntago twakwizera ahubwo kereka havuyemo abanyarwanda bake bavuga ngo hatabayeho abanyarwanda bakunda gupfusha uwo batarabyara none nidufasha furanka ntakore nta uramwe reka nkubwire nta munyarwanda uzagutuma ngo ugende mu Rwanda nta uzabikora urebe n'inkotanyi mwari murimo uko zatangiye nigeze kumvuga ko atangiye uwinjiye muri 92 inkotanyi batangiye nyine ari abasore bake bishyize hamwe noneho abantu bagiye babakurikira ari uko bagize ibintu berekana bakoze bigaragara nibyo abanyarwanda rero bavuga baravuga bati mwembe nimugende mwishyire hamwe mushakisha uburyo mwatangira nimumara gutangira hanyuma mubone guhamagara abanyarwanda nibabona ibikorwa bazabashyigikira ariko wowe urabona abantu bari kuri social media kuntu batandukanye harimo inkotanyi harimo intu maneko nyine harimo abashaka kuko mu byukuri kugira ngo Rwanda rubuhozwe wowe ubona abantu batangira urugamba kuri social media akavuga bati noneho wowe Frank turagushyigikiye ngaho haguruka tuguhaye ubushobozi gaho genda cyangwa wowe Frank nk'umusirikare hari uko mujya muvuga ngo ni wowe ugomba gushaka mbinu za gisirikare ukagenda ukoruganiza abantu bawe yaba b'inshuti zawe yaba b'ikisimbi kwigisha ariko mu byukuri numva hari uruhare rwa nk'umusirikare ko ibintu wabigenza n'uruhare rw'abaturage icyo ubifuzaho nabo nicyo bagukeneye okay murakoze umuti w'agatsiko rero narakabwiye ngo kamenye imboga nzamena ubugari ndimo ndawuvuguta kandi hari n'abanyarwanda bakiri mu bitekerezo ndetse banansezeranya ati Franka tuzagufasha no muri ibi bihe bikomeye baba bari kumparabika ngo nibyo nibyo ravuga ati ntibigukanga bari kubivuga tuzaho bikomoka ndetse nk'umuntu wese ubaba yaza kumva biriya bintu akunda igihugu akunda opozisiyo aza akababaro ari kubihisha kubera yuko nabyo byaba nk'urucanege ku bandi bantu ubwo rero ni ukuvuga ngo umuti wa FPR ndimo ndawuvuguta ku myaka 2 n'amezi 4 maze ntago ari igihe kinini ariko uravugutwa naranavuze ngo amatora najya kuba ntararwana n'agatsiko ntago nzongera gukina politiki kuko nge nihaye agahe gatoka cyane nkomerejeho ku kibumaneko ngiye mbona nta mwanzu uhoraho umuntu yamaze kumenya ngo Franka ni maneko bijya bintera n'ikibazo ati Franka ni inkotanyi ni twamwizera avuye mu nyenzi nkibaza ziriya ngabo zirenga 100,000 uzose uzazishyira ku ruhande cyangwa wagize amahirwe ahubwo zaza ese niba maneko agira imyemerere nk'iyo nemera nk'ama audio ncishaho ke ntacyo ntaravuga ntacyo ntarakora mu byo nshoboye mu bushobozi bwanjye uzatinyuka noneho kurokera turi muri Kigali kiri muri leta muhamagare ati ta uniform cyangwa za niyo mbunduze ntibazabitinyuka nkareba nkibaza se niba utangiye gufata Franka nabo mucisha hirya no hino umwita umututsi ngo uzamurwika abatutsi zabarwikira mu kiguri n'ibindi mwanyenzi mwe mwacyo ubunyenzi bwanyukamye
ubwo umusirikare uri mu fosi azava azarambika intwara ze ntabwo azaza. Uwo ni umuturage urimo kubivuga Frank, wowe uri umusirikare, umuturage wicaye mu nkambi hariya akifata akavuga ibyo bintu, ibyo bintu biragukanga bitera ubwoba, nta kintu byakagombye kuba bigukora. Harimo n'abavuga nk'ejo kuri hashya umwanzi harimo umuriyeto na w'umu ufite na doktora ahubwo yarangije semu kwa Habyarimana bagakoresha imvugo ngo abatutsi nimuzongera kudutegeka. Umunyarwanda utarigishwa n'ibihe ngo areba amoko icyo yakoreye Inkotanyi, amoko icyo yakoreye Abahutu, amoko icyo yakoreye Abatutsi, igikongote cy'Abatutsi twateye tugatera, nibyo bintu bintera ubwoba. Icyo gisirikare kiravanze tudasanga ari cy'ubwoko bumwe n'ubundi, ibyo bisirikare bimpamagara yangira amatsiko yo kumenya muri ya moko ya kera twakoreshaga y'Abahutu n'Abatutsi n'Abarwa, haba harimo Abatutsi bangahe, Abarwa bangahe, tutazisanga n'ubundi ari cya gisirikare turwanya cya Kigali cy'abajepe b'Abatutsi cy'abajenerali b'Abatutsi, twajya kugira urugero muri federal ugasanga basi ni ofisa bose nabo ni Abahutu, ukazisanga n'ubundi ukemuje ikibazo ikindi. Nibyo bintu bigenda bintera amakenga. Umuntu uzi kubaka igisirikare neza yavuga ati sasa tugiye gukosora Kigali, muri FN harimo basi ni ofisa byenda 40 b'Abahutu, tugiye guhamagara basi ni ofisa 15 cyangwa tubashyire no kuri urwo rwego gufata Lieutenant ukamuha major na leta ubwayisimbutse ipeti, Lieutenant ukamusimbutsa kapiteni ugahita umuha major. Tugiye gushyiramo Abatutsi 15 dukore nibura agenda bara ni gatoya, ihangane gato twakire umuntu ufite ikibazo. Ijambo ni ryawe. Murakoze cyane, ni Flora Karenzi. Reka mbanze nsuhuze Frank. Frank, ndagusuhuje cyane, mbabarire kubera ko nifuza ko tuzakumenya neza kugira ngo mbone kukwita Major Frank. Ikintu wenda ndashaka kukubaza cya mbere ni mfite ibibazo byinshi bituma tugira dute, kuko turashaka kubaka uru Rwanda rwacu. Urabizi ko RPF yaratubeshye cyane, iraducangayikisha, ituma abantu basigara nta wizera undi, kandi nawe urabizi. Rero hari ibintu byinshi ubona, ubundi umuntu umumegera kuri komparutoma ye, ku myitwarire ye, niyo ya mbere ishobora kukubwira umuntu uwo ari we. Rero icya mbere wenda dushaka kuvuga tuti Frank ntabwo tumuzi, kubera ko hari abantu benshi bihishe badashaka kwigaragaza, ibyo birumvikana. Nta kibazo kuko hari n'abandi dukurikira benshi tutazi batigaragaza, ariko tubabonera kuri komparutoma ku byo bavuga. Ibyo nibyo batwemeza bigatuma dukomeza no kubakurikira. Ariko hari ikintu njya nibaza, wipresenta bwa mbere wavuze ngo uri imvange y'Umuhutu n'Umututsi. Nanjye nibaza rimwe na rimwe, se ntabwo byaba, umbabarire kuba ndi kukubwiza ukuri kundimo, nuko nshaka ko Abanyarwanda bamenya ukuri kandi tubatura ukuri, niko kuzatubatura, niyo mpamvu twiyemeje kujya tubwiza Abanyarwanda ukuri n'ubwo kuryana rimwe na rimwe. Ntabwo wenda yaba ari turupe yo kugira ngo Abahutu bakwiyumvemo n'Abatutsi bakwiyumvemo, cyane cyane ko rimwe na rimwe nko mu biganiro nk'aya ma audio bakora usanga hari aho uba Batutsi nk'Abahutu ngo ni ibicucu, cyangwa ngo wenda ugukoresha amajambo y'ubwoko cyane, aribyo ari kandi bikaba biri mu maturufu ya RPF ikoresha ivanga abantu. Ntabwo nshaka kukwita kukorana na RPF, ariko rimwe na rimwe wowe iyo witekereje ntabwo ubona ko ibintu ukora rimwe na rimwe bicanga Abanyarwanda bikabavangira, ntabwo wumva wifuza kugira ngo abantu bashobore gusobanukirwa uburyo ushobora kuba wabiyereka ukavuga utahasigaye reka mbiyereke noneho dukureho ibyo, mbona aricyo gisigaye cy'uko wakwiyereka Abanyarwanda kugira ngo bakugirire icyizere, naho ubundi igihe utabiyeretse kandi atari rimwe atari kabiri twumva waciye inyuma wavuganye na kanaka yakoze audio yayoherereje twumvise ibyo wavuze bitandukanye na bya bindi byo uvuga usanzwe tukumenyereyeho, nabyo usanga ari ikibazo gikomeye. Icya kabiri, ubutasi waba ubukorera nde, ninde waba ukorera ubutasi? Ikindi wenda cya nyuma ndi bukubaze iriya nkuru ya ijyanye na Kayumba Nyamwasa, nayo ntabwo yaba arimo kujijisha Abanyarwanda cyane cyane abari muri opposition. Umwanya ni uwanyu, murakoze cyane, ndabashimiye namwe. Murakoze kuri ibyo bibazo mumbajije. Ikibazo cya mbere ndagisubiza mu ncamake, ati waba uri imvange koko, genda Umuhutsi, umwana w'Umuhutu n'Umututsi, ariko
kavuga ati waba tukabaho tu hari ukuntu burya utuka umuntu ku kintu runaka kugira ngo yikangura atari ukumwanga kuko genuka n'abatutsi ibyo abanyarwanda n'abahamye bo kubihamya nta muntu njya mbogamiraho ngo nabogamiye ku nkotanyi nabogamiye kuri FDLR nabogamiye kuri FLN oya ndi umunyarwanda uri kumwe n'abandi ariko nkabananga nange kubogama nkakoresha ukuri nuko nubwo kuryana ibyo ndabikora rwose ku kijyanye no kwigaragaza nubwo ntagendera ku bandi cyane ndabona ndimo nsatira sinatanga igihe riko igihe kizagera abantu bakorane baziranye igihe cyose mba ninyutse mvuga ati reka nze nigaragaze nibwo umuntu agira gutya agatangira ati byakomeye hari ibintu ngira ngo mbwira abanyarwanda nubwo nta byacitse mu ngabo byigeze kumbaho ndicutekera narabyutse nsanga abanteze banteze grenade petrole grenade petrole ni ukuntu ufata agacupa gato ukagashyiramo petrole ya resansi y'imodoka ukagenda ukagacomeka muri egizozi wa gato baguye noneho umufuniko wako mbega ari nkaho resansi iri kuvira muri shampoma cyangwa egizozi y'imodoka iyo uteye serefu imodoka uyakije ihita ihura wa mwuka irekura umeze nka black fire y'imbunda uriya mwotsi w'imodoka yatse tujya gukubita na ya petrole imodoka iturika gero nk'abane narize imodoka neza iyo natse imodoka yanjye mbanza kuyizenguruka mu gitondo nkareba amapine ameze neza imodoka imeze gutenga pfundura nkareba amazi arimo sawa nagiye kuzenguruka mbona agacupa karimo egizozi ngira ngo n'abana bagashyizemo ngacomoye nahise nsanga karimo petrole nsanga bari bashatse yuko imodoka inturikana ikirokinga nanga kubitangaza ngo ntazana byacitse mu ngabo mita nimuka aho nari ndi njya kure yaho ikindi ugira gutyo wajya kugira ngo witangaze ugasanga babandi bazanye byacitse ukavuga abanyarwanda kameze nk'abakimfitiye umujinya ninjya kwitangaza nkagaragara n'ahantu ntuye byenda bikamenyekana umuntu akubonye akajya avuga ati dore Franka n'uyu abanyarwanda tugira kwitiranwa igisirikare cy'u Rwanda gifite amasini ofisa benshi ba majoro benshi n'abasirikare abofisiye benshi noneho ukazasanga wa mwanzu uri hanze ni nawe w'ikibazo kurenza uw'i Kigali ugasanga bamwe nita abavandimwe nibo ntangiye kwikeka bazaza bandogera abana bazaza bahitane giwe nuko nguko ariko uko biri ntabwo tuzahangana n'agatsiko rwihisha igihe kizagera yuko tuboneka icyo rwose ndumva nzaboneka ngeze ku nkuru ya Kayumba Nyamwasa ngo kugira ngo abantu bankugose kugira ngo abantu bagukunde ndabwira abanyarwanda banyumva kandi banyumvise n'inkuru bayumvise mbere nabivuze mbere ne navuze ngo hagiye kuba nimba nibuka neza ibintu bitatu mvuga ihunga rya Kayumba mvuga gutaha kwa Kayumba Nyamwasa kumvikana na FPR guhindura izina kwa FPR no guhindura indirimbo y'igihugu niko nari nabivuze mbivuga byahise byemezwa mu nama y'abaminisitiri oya ministiri w'intebe ari mu kiganiro n'abanyamakuru biravugwa ngo Uganda iri guhuza u Rwanda n'abanyayuganda bagiye muri South Africa na Kayumba Nyamwasa tubyite ko ari ikinyoma ariko nyuma yaho gaterani si itangazo ryasohowe na Gerive Cyondo asaba leta y'u Burundi ke yabahuza n'u Rwanda icya Kayumba Nyamwasa umuntu kigishidikanyaho yaba ari nka Toma kubera yuko nakivuze mbere noneho iryo tangazo risohoka hashize amezi abiri nsohoye iyo audio ndibuka yuko nige nigeze kubivugana na Mveni turamvuga ngo nayigiye kuzana imbaraga nyinshi ndumva n'abasubije mu ncamake kubaza umbajije murakoze urakoze Franka nagira ngo kandi mbonere yo gusubiza abantu bavuga bati ibyo ntimwari mukwiriye kubivuga ikiganiro kuki mukomeza kumva ibyo bintu ariko abanyarwanda muba mu bindyarya abanyarwanda benshi babindyarya ibi bintu izi audio zaracicikanye abantu barahaguruka barahagarara bati guverinoma ama Facebook guverinoma irimo iratagaguza amafaranga none tuzanye umuntu wabivuze uri muri audio kugira ngo abivuge bati ntimukwiriye kumwumva kandi nibyo barimo gukoresha ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo baduteranye basenye abantu ngende ngira ngo mbwire abanyarwanda tujye tuba consistency mu bintu dukora umuntu wabivuze ngo yari hano mu mubazi ibibazo na guverinoma kugira ngo ibe clean ku bintu abantu baba bayivugaho niba rero hari abantu bashaka kumva
uko ibintu biba bipanzwe bigenda bipa nago umuntu azazi inyuma ngo guharabike agusiga ibyondo n'ujya kwihanagura ujya kwiriba ujye kubyoga ngo kubwira ngo ari kurugirike kandi arimo kuguharabika arimo kugusiga ibyondo tugomba gukaraba tugacya twebwe dukora ibintu kumugaragara nago tubivuga kubera ko dukunze gukora ibiganiro gusa uyu munsi nari mfite ikindi kiganiro nakirangije ndavuga ndiga programme kinga iki kugira ngo tubwize abantu kuri none Frank akabazo kanyuma ubundi kubera iki abantu bavuga ngo urabaneka kandi kuko nyine bavuga ko bakuzi ubundi umuntu uvuga ko abantu baravuga bati umuntu turamuzi ni maneko ariko barangiza bakagira ubwoba kubaneka iki kibazo abanyarwanda bafite niba wowe bavuga kuri maneko ubundi umuntu akaba yavuze ati Frank ni maneko uriya muntu ni nkuta muramushaka tumushakaye kuki tujya kumwitegeza ngo atuneke abantu baguhamagara mukora n'ibiganiro hirya mu nguni muba mwaganiriye mu mabanga hirya no hino ku matelefone yabo babikorera iki niba batakwizeye babikorera iki bagiye babireka aho kugira ngo umuntu asigara afite ingingimira ati nyamarure ya muntu ni maneko umuntu hari umuntu ejo bundi wari urimo kuvuga ngo mwahuriye Tanzania aguha amafaranga ngo ujye kumufunguriza umuntu abo bantu ujya kugaragara bwa mbere nitwe twavuganye hari abandi bari bavuganye nabo bwa mbere mbere yacu ariko uza kuri radio twaguhaye ikiganiro nta muntu wigeze nanterefona ngambaze ati se ko Frank mwaganiriye kuri radio muha amafaranga ko ngiye kumuha amafaranga kuko ari kumbwira ngo azajya kumfunguriza umuntu bakagenda bakabikora gutyo mwibanga niba byaranabayeho barangiza bakaza bati wa muntu wavuganye na guverinoma yaratwibye ati buriya guverinoma ibiziranyeho nawe kandi baba bagiye kubikora baciye mu ibanga nta muntu babwiye ni ibintu abanyarwanda bakunda gukora cyane bakareba umuntu bakamushakamo inyungu zabo personeli ku ruhande bati ntabwo tugomba guca kuri kanaka byaba byaturuna mari byaba bibi bikagaruka kuri wa wundi wa mbere byagiye bibaho kutari no kuri Frank wenyine ku bantu benshi RNC bikunda kwibaho buri gihe RNC ikunda kuzana abantu bo mu Rwanda bavuye mu Rwanda igahita ibinjiza muri RNC yamara kubinjiza muri RNC ikarangiza ba bantu bamwe abari basanzwemo babakidinapye cyangwa babishe noneho barangiza bati twizeye abantu kandi abo bantu babakidinapye byagiye muri aferi zikinyu ntibanabajije abandi banyamuryango babaze baturiya muntu winjiye muri RNC muramuzi reka rero ngushimire ndaje nguha ijambo dusoza iki cyiciro ngushimire ko bivugiye ku mugaragaro kandi n'abanyarwanda babyumvise ko nta hantu uhuriye na guverinoma nta hantu ukorana nayo ku buryo abantu bamwe bavuga ngo guverinoma ngo ntabwo Frank ntabwo ari umamemba wa guverinoma Frank tumwakira kuri radio iradiyo nk'uko twe twese natwe dusaba amatemoignage ku maradiyo hirya no hino agatanga ibitekerezo ibindi akabisohora ku ma audio no ku mbuga nkoranyambaga aho ashoboye kwishyikira aho ariho hose n'undi munyarwanda uwo ari we wese ushoboye kuba yatanga igitekerezo cye ikindi nta mafaranga yaba padiri yaba njyewe yaba n'undi muntu muri ministeri runaka wigeze uha Frank amafaranga ngo avuge ngo Frank yamwereje amafaranga numva ibyo bintu bitatu bihagije kuba iki kiganiro twagisoreza ahangaha kandi njyewe nkakubwira ngo wowe igihe uganira n'abashuti bawe ujye umenya ibyo uganira nabo kubera yuko urumva ko urimo uravuga uti ndabaneka ariko nabo barakuneka nyine abanyarwanda niko bakora uramuneka nawe akakuneka nawe akagufata amajwi akayohereza uyu mukino turimo wa politike ni umukino ugoranye ni umukino ugoye cyane cyane umukino urimo inkotanyi zikina igicamurundi ntabwo zijya zikina umukino mwiza zikina igicamurundi niyo mpamvu haranyerera ni ikibuga kinyerera cyane abantu tugomba kugenda twitonze reka rero nguhe ijambo dusoza Franka ugire icyo ubwira abantu dusoze n'iki kiganiro murakoze icyo navuga dusoza natishamo agatangazo
umuntu wese naba narahemukiye ku mafaranga ni uburenganzira bwe rwose ntambikira ibanga yerekana ibimenyetso by'uko yayampaye tureka ayo mafaranga yo ku mvugo ku ma audio kuri za message za forward ayayerekane ngo ni gutya okay icyo ni kimwe ikindi navuga ibyo bya Frank aratuneka nihungabana abanyarwanda bafite no kuba narabaganirije cyane narahebye nza muri groupe kutukwa nabo ndusha amashuri banavuga ati Frank wakwiyubashye kumbe ngiye nkabanza icyo ndimo gukora nkavuga ati kuko inkotanyi zakanze abantu reka negere bari abantu nituganira kuri groupe byenda bazanyibonamo banusha avuga ati Frank guteza abasevire ngiye nkabanza yuko nshaka kuba sociable ku bantu mbibonemo ariko kubera yuko bamaze kuvangirwa n'abandi bataramenye ikibazo bafite nahise ntawe igituma abantu tugiye kuzagushyanga tukamara imyaka 28 tumaze 30 ni ukudashyira hamwe no kumva ijambo rya baringa n'umunyakuri ntabaze ariko nta n'akamenyetso njyana nababwira ati ubu nimufata igihugu ni ukumuzakimanza umuntu azajya azavuga ati Frank andiriye amafaranga muhita umufunga burundu kuko abanyarwanda mwemere neza murebe ukuntu i Kigali bafungira umuntu ubusa namwe mwemere ngo Frank ariye amafaranga nta n'umuntu yerekana amafaranga ubujya yoherejemo murakoze mu ncamake ndasaba abantu kureka ubwoba Frank nzagushimutira kuri telefone ati ntago tumuzi none se niba utanze nzagushimuta gute ntago tumuzi ati ni maneko nimba utazuzi guteke ndi maneko ubundi kuri Zoom harimo amabanga habera kuri groupe ya WhatsApp hari amabanga habera uraneka ndakuneka nkubera mwishyaka nkubera mu ngabo nkuneka iki tuvuga niki nkuneka gute tutabana mu gisirikare ngo ndabaneka ndabanekera kuri Zoom hari ibanga rihari nabo mu Rwanda bariho 250 kuri groupe zose nta nimwe utariho umunyarwanda nimero zo mu Rwanda nyinshi banadutuka ndetse none tunekana gute ibanga bambitse ni irihe ryo muri heshya kacya ngo ryo muzihe ngabo murakoze hari wavuze ku kibazo cya ministre Flora atagisubije kivuga ngo unekerane murakoze kuneka kwa mbere ngomba kwinekera komanda arinekera nkabanza kumenya icyo neka cyane ndaneka kumenya ubumwe bw'abanyarwanda buriho bwagezweho nakorana nande ufite imyumvire ifite ikemere y'abanyarwanda ngomba kubimenya nta muntu ndinze kuentoroja nkabanza kumenya abanyarwanda bashyize hamwe bagamije iki bariya abantu ntagaragakingirizo tutazisanga muri bimwe twakoze narwaniye igisirikare cy'igikongote cy'abatutsi 99% icyo gisirikare cy'ubwoko bumwe bingana gutyo sinakijyamo mbanza rero gushaka amakuru buri munsi kumenya igice cy'amakuru y'umwanzi wawe n'igice cyo gutsinda urugamba kumenya amakuru umenya uko wirinda umenya uko bawugendaho ku makuru nk'umusirikare urakoze ikibazo cya kabiri ese Frank akora iki uko ngende umubara kano kanya cyangwa kera akakanya ndo mu blasting nturitsa intambi mu birombe by'amabuye agaciro ndatega nkaturitsa intambi blasting koze cyane Frank ari ku ruhe rugamba ndi ku rugamba nk'urwo abandi rwo kugira ngo abantu urugambe iyo umuntu arwana urugamba ntabwo yitora ngo afate intwaro kuko ntiyatsinda intwaro cyane hatsinda kugira ngo abantu bamenye icyo barwanira ndi ku rugamba rwo kugira ngo abantu banze kumenya icyo barwanira Itse Frank hari izindi ngabo ari kumwe nazo Yes ndi kumwe n'ingabo ariko zitari nyinshi twahunganye twumva kimwe duhuje ibibazo ariko si nyinshi kereka niba ashaka kumbaza umubare kuri abantu icyenda Okay murakoze ibyo ni ibibazo byihuta byagiye bibazwa nagiye mbona abantu bibibaza hanyuma rico bagarutseho bati Frank azigaragaza ryari Kongo wavuze ko ngo wari wambaye mask ngo abantu bose wiyereka ngo ubiyereka wambaye mask ngo akaba ariyo mpamvu batakuzi ko gafirita yavuze niba ari gafirita niba rwa gafirita simbizi wowe uziyereka abantu ryari ko ngo igihe wari wabijeje cyarangiye Okay ndi hafi kwigaragaza kubera yuko ndi hafi no gutabara nzigaragariza mu bikorwa ntago nzigaragariza mu magambo bazambona nka Frank ukunda igihugu cye n'abagituye utarya ruswa utanayitanga Okay urakoze cyane rero reka ngushimire Frank ku kiganiro cyiza haramutse hari ibindi bibazo abanyarwanda bifuza kuzakubaza mu radio ikamba ni kibereho tunafunguye
muzabitwoherereze Franka tuzongera tumuhamagare numva atazatwangira aze tumubaza ibibazo ngira ngo nongere mbishimangire kandi nkunda kubisorezaho iyo turangije ikiganiro rwose nagira ngo ngira abanyarwanda bashitse batuze bashyire umutima hamwe ntago Frank azatugusha mu mutego muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro niba mutamwizeye kandi ari mwebwe dukora na rimwe mugera mute nimuhumure Frank ntago azatujyana mu bintu ngo tujye gukorana nawe ngo tujye kugera gute rwose ntimugire ubwoba ngo mwumve ngo Frank ngo burango arashuka guverinoma ngo arashuka padiri ngo arashuka Jean Paul arashuka ba ministre n'abandi ntago turabana bo gushukwa rwose ntago turi abana bo gushukwa impungenge mugira tuba tuzibona ni na byiza turabashimira ko muduhora mu hafi muvuga muti nyaboneka nyaboneka mwitonde ni byiza bigaragaza urukundo ijambo gato yego ndariguha bigaragaza urukundo ihangane gato ndariguha bigaragaza urukundo mudufitiye ntabwo rero ntabwo tuyobewe umuntu mubi n'umuntu mwiza ku buryo twagwa mu mutego natwe tureba umuntu abantu ba niba umuntu w'umwana uje kuri Facebook cyangwa kuri YouTube uwo munsi yakubwira iki kintu hanyuma harya Jean Paul umaze imyaka muri politique cyangwa padiri umaze imyaka muri politique niwe wabitakibona niyo mpamvu rero natwe turashishoza mu bantu dukorana nabo umuntu mubi turamumenya n'umuntu mwiza tukamenya ariko ni byiza mujye mukomeza muduhaye makuru tuba tuyakeneye kuko muri ijisho ryacu igihe cyose bibaye ngombwa ijambo ni ryanyu Frank murakoze ndabaza abanyarwanda bose bari kubazumva iki kigano cyangwa bari kucyumva ke bahamagara inkota ngo zitandukanye na kariya gatiko bagahamagara polisi ngo itandukanye na kariya gatsiko bagahamagara abaturage guhaguruka inkotanyi tukaza ngo tuje kubaneka muragira ngo kwitandukanye nako kwirasaba dushyingure muragira ngo kwitandukanye nako tujya hehe n'uyu munsi radio zose inkotanyi mwitandukanye nako gatsiko polisi mwitandukanye nako gatsiko mukabise mwiyizire ariko wazataje kutuneka ese niba muri kuvuga nabi Franka muzi ko ba Franka basigaye Kigali batazaza banyarwanda mukunda igihugu banze umenye ko ntazagushimutira aho uri muri Amerika n'Uburayi cyangwa za Brazzaville nzagushimutira kuri WhatsApp cyangwa kuri Zoom nzakunekera kuri Zoom n'amabanga yawe uyamishe ariko mureke gukomeza muhamagara inkotanyi muzibeshya kuko nange zirambaza ati Franka bimeze bite nkazibwira ati mwe muretse nzababwira ntabyacitse ngo bamereye nabi cyangwa bari kunuka oya ariko mwe mukunda igihugu mumenye ngo u Rwanda muzarubanamo na ziriya nkotanyi n'abasirikare b'u Rwanda kere kuza bafite ibyaha kabiryozwa umusirikare utarakoze icyaha tuzamwigisha ko ari ingabo y'igihugu tuzahindura izina inkotanyi hitwirinda izina ariko ntabwo bivuze ko buri muntu wese uri muri RDF ari umunyabyaha cyangwa azirukanwa mu kazi cyangwa azirukanwa mu gihugu urakoze Frank urakoze ikintu navuga aho ngaho ibyo uvuga ni ukuri abanyarwanda bose tuzarubanamo rura Rwanda ndetse n'abasirikare bitandukanyije n'agatsiko nta kibazo giteye ariko ni nayo mpamvu nyine nahoze nkubwira nti mukwiriye kuyoboka inzira ya gisirikare ariko umusirikare nava mu gatsiko kaza nyine ngo aje gusanga abo muri Zoom akaza gusanga abantu muri YouTube bazagira impungenge kuko ni umusirikare uje mu basivili umusirikare nayoboke inzira y'ishyamba nk'abandi bose agende ni nayo mpamvu bajya baseka kayumba kavuga mu generali wowe uzarwana intambara wicaye muri Afurika y'Epfo wayobotse inzira ya gisirikare noneho n'abasirikare bavuye mu Rwanda bahunze batorotse bakaza bagusanga aho ngaho bakavugirira ikize ko umusirikare niwe uzi mwene wawe nk'ubwo wowe uzi bene wanyu uzi abasirikare uko bateye uzi ujeje kukuneka uzi ibihano wamufatira uzi aho wamwerekeza ariko se nkatwe twibe bera hano muri politike tukaba ku mbuga nkoranyambaga urumva nimbona umuntu nk'umu majoro wo mu ngabo za leta ya cyangwa umukoloneli wo mu ngabo za leta ya Kagame urangira ko ntazabura kugira amakenga kuko ndi umusivile ariko umusirikare naba yice hariya afite imbunda ari mu ishyamba azamenya uko adiringa n'uwo musanze niyo mpamvu abantu baba bafite impunye yubumva Frank umuturage n'umusirikare baratandukanye umusirikare yagombye kugenda agakora akazi ka gisirikare n'umupolitisiye cyangwa se umuturage usanzwe akaguma muri Zoom akora ibye bya politiki no gufasha wa musirikare kuko burya nta none umusirikare ntiyabaho
adafite umupolitisiye n'umupolitisiye ntiyabaho ngo agire revolution nziza adafite iyo bikenewe umusirikare. Mu by'ukuri rero nagira ngo dusoreze hano ikiganiro. Ari cyo nabwiraga abanyarwanda kimwe nyako wa ministre w'intebe. Njye mahoro mugisha Franka guhera kuri iyi saha. Ndi ku isoko mbyite gutye Fudere nimba ishaka injyane, Efereni nimba ishaka injyane, Rudurunana nimba ishaka injyane, n'undi wese nimba anshaka anjyane. Ndahari banyarwanda banyarwandakazi, ntihazagira umuntu wongera kwitwaza ngo Franka yanze kujya kwitabara. Ngira naho mbitekerezo kizaho. Naramubwiye nimba utanyizeye. Nzengurutsa Messi koti unwazira de itumanaho y'intwaza ari uwawe nshyiraho abawe nshyiraho uburinzi nzareba ukuntu nzagira ikintu nkora kimwe mu bantu igihumbi. Ndanabigisha ngo twafataga twebwe mu nkotanyi twafataga umuntu w'umucengezi tugahita tumuhindura uniformu tukamujyana ku rugamba. Ntushobora gushyira abantu usibye n'umucengezi na prizo barayifunguye batwara abakapiteni batwara ibiki kandi barabakorera cyane. Ubwo rero jyewe ndaha ntihazagira umunyarwanda ugera kuvuga ngo Franka niwagiye ku itabaro banshaka uyu munsi ndahari nijoro cyangwa ku manywa mu mvura cyangwa ku zuba ndahari. Banyarwanda duca amazina niteguye kujyayo, simvangura ubwoko cyangwa imitwe ya gisirikare, bose ndabibutsa ngo tube ingabo z'u Rwanda n'abanyarwanda. Ushaka wese ampamagare, nomero yanjye barayifite n'ikimenya, bose ndahari. Murakoze. Okay. Urakoze cyane. Ndagushimiye. Iyo ni decision nziza ya Kigabo, ni decision nziza ya Kigabo. Ugushaka urahari, ariko nawe nk'umusirikare ufite kuba wakwikorera n'ibyawe, kandi nabwo abanyarwanda bakabishyigikira igihe baba babona bifite akamaro. Nawe niba batagukeneye, nawe uri umusirikare nyine ugomba kuba wakwirwanaho ugakora ibyawe igihe byawe bikunaniye nyine. Ariko icyiza ni ukuvuza uti noneho iby'amagambo birangire mve muri Zoom, kandi wigeze no kubinyohereza muri message mbwira uti ibya Zoom ndabirambiwe, ibya audio ndabirambiwe, n'ibiki byose ubu ngubu ngiye guhindura umurongo. Ndumva yari intambwe nziza. Ikindi cya kabiri uravuga uti vuba cyane nzaba nigaragaje, ubwo bizaba bigaragaza ko ufite aho wabonye, kuko wavuze uti sinzigaragaza gusa n'imbokoboko, ubwo uzaba ufite aho werekeje mu bazagufasha cyangwa se bazagushyigikira, muzashobora gukorana nabo. Ababishoboye bafite izo ntwaro, kuko nk'uko dukunda kubibwira abantu, twavuga ati twebwe muri guverinoma turi kirini, turi nyine twikoreshereza amagambo gusa nk'intwaro ya revolisiyo yacu, ntituratekereza ibyo by'ingabo, kuko nta bushobozi tubifitiye. Igihe ubushobozi buzaba bwabonetse bizakorwa bibaye ngombwa, ariko ubu ntazo dufite. Ubwo rero abo basifite bahangane bajye ku isoko bagushakishe, ubahe kuri ubwo bumenyi bwawe. Murakoze rero Bwana Frank. Murakoze namwe. Turabashimiye namwe mwadukurikiye muri benshi mu kiganiro. Abantu benshi badukurikiye muri iki kiganiro bagira ngo mbibaze Frank ninde, Frank bakomeza bibaza ninde. Nabashimiye nibiba nababajije ibibazo, nababyohereje ibyo nagiye nsoma muri chat. Mwese mukomeze, baracyakomeza kuvuga bati Frank azigaragaze bati rwose ntabwo ntacyo bitwaye ko abantu bakomeza kubyishyuza. Nawe uri umunyarwanda, urabyumva icyo abanyarwanda bashaka. Murakoze cyane rero.